ndashimiye bene data abadukurikiye mwese hirya no hino ku isi turabasuhuje mu izina rya Yesu kandi tubasabiye imigisha iva ku Mana tubazaniye ijambo ryiza iyo ni umukozi w'Imana turi kumwe hano madamu hari ijambo Imana idushyize ku mutima tuje kubabwira kandi ijambo Imana yifuje ko wumva kuko hari impamvu nziza y'Imana kugira ngo wumve iryo jambo dusabe badusenge Mana turagushimye kuko uri Imana yagushimwa uri Imana ibereye amashimwe uri Imana nziza Imana idukunda urukundo rwinshi Imana itwitaho Imana iturinda ni ukuri turagushimye tugushimye ko dushyikiye muri uyu mwanya mwiza kuganira na bene data ku ijambo ryawe mwami uyu ni umwanya mwiza kuko ijambo ryawe ni ryiza ijambo ryawe rirakomeye ijambo ryawe rirarema ijambo ryawe rifite imbaraga ijambo ryawe ni ukuri turagushima rero uburyo bwiza buduhaye bwo kubivugaho mana ntabaritwe ahubwo izina ryawe rishyirwa hejuru reka mana ufate umwanya wa mbere hagati muri twebwe aba ari ubwira bene data icyo ushaka kubabwira twebwe tukubere ibikoresho ubundi uherekeshe ijambo ryawe imirimo n'ibitangaza mana ugira icyo ukora kandi gifatike kuko n'ubundi ni wowe ugira icyo ukora kandi ukakirema kandi kikabaho reka rero ijambo ryawe rigira icyo rikora mu bugingo bwa benshi no mu bugingo bwacu mwami natwe abarivuga reka twunguke byinshi reka ijambo ryawe ribe muri twe rigwiriye mwami ridutere imbaraga zo gukomeza kugukunda kugukorera kugukomezaho ijambo ryawe mwami rikomeze kuduhuza nawe ibihe byose urakoze rero ngaho ufata umwanya wa mbere muri twe twebwe duce bugufite ibi bikoresho icyubahiro cyose tugihe wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu ashimwe cyane tugiye kuvuga ku ijambo Yesu ubwe yivugiye ndagira ngo banze uhasome noneho tubone ko bavugaho ni mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice ni cya gatandatu turavuga ku murongo umwe wa 37 haranditse ngo uwo data yampaye wese aza aho ndi kandi uza aho ndi sinzamwirukana na hato amen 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 amina tugiye kuvuga kuri aya magambo makeya ariko tugiye kureba ikimana ashaka kutubwira mu by'ukuri ni igiki ntabwo turi kubwiriza ahubwo turi kuvuga uko Imana iri kugenda ihishurira iri jambo Yesu yaramanje kuvugana n'aba bantu aho bari kumwe ababwira iby'umutima w'ubugingo bagenda bamubaza bavuga amagambo atandukanye nawe ababwira ibisubizo abaha ibisubizo ku magambo bamubazaga ariko aya magambo uyu murongo dusomye niwo tugiye kuvugaho wonyine ni amagambo akomeye cyane Yesu ajya akwitegereza nanjye akanyitegereza Yesu iyo akureba akubona inyuma agahita asoma n'umutima wawe ibitekereza ubundi nta kintu gitera ubwoba nko kuba umuntu ari mu cyaha kandi bimusaba kubonana n'umucamanza cyangwa se umushinjacyaha ni ibintu biteye ubwoba aha ngaha Yesu ari kubwira abantu ati uza aho ndi sinzamwirukana na hato impamvu Yesu ari kuvuga aya magambo ni iyihe icya mbere uwo nguwo uza aho Yesu ari ni nde abo ntiyaba ari wowe cyangwa ntiyaba ari njyewe uza aho ndi kuko hari impamvu nyinshi zitandukanye umuntu wese afite impamvu ye yo kuba yatinyuka ku kujyaho Yesu ari atagingimiranya kandi adafite n'ubwoba hari impamvu zitandukanye zishobora gutuma umuntu yumva yikandagira kuba yajya aho Yesu ari cyane cyane yuzi ko hari ikosa hari icyo amukoshereje
yuze ko ari cyo wishinje yuze ko ari cyo kugaye yutinya ko yaguha nanone muka umugeze uruhande yutinya yutinya cyase yushidikanya ko uri bwakirwe neza hari impamvu zitandukanye zituma bamwe bishobora ko biboroheye kuba bajyaho Yesu ari hakaba n'impamvu zindi zitandukanye zituma abantu bikadagira cyangwa se ahubwo batifuza no kujya aho hari rwose Yesu wabwira ijambo yaribwiye abantu bose abumva ntacyo bishinja nibaze kuri Yesu n'abafite ibyo bishinja nabo nibaze kuri Yesu ndashaka kuvuga rero ku kintu ubu ndacyari kuri uyu muntu Yesu ari guha invitation yo kuza iyo invitation iri gutangwa kubera iki kuki invitation kuko hano wasomye ngo uza aho ndi ibi ni ibindi tuza kongera aho ijambo ariko niba bavuga ngo uza aho ndi wese nayo ntacyo waba ukoresheje kuko n'ubundi Yesu ari gutanga invitation rusange uza aho uwo ni we wese uza aho ndi sinzamwirukana nawe reka maze mvuge ku kintu kimwe ntekereje hari umuntu ushobora kuvuga ati kwigira ukuntu niyumva nubona n'amasengesho nakora ukumva utinya kuba wakora amasengesho kuko gukora amasengesho uburyo ugiye aho Yesu ari nyine kuko ujya aho Yesu ari si ukugenda n'amaguru asanzwe ni ukugenda mu buryo bw'umwuka hari umuntu ushobora kuvuga ati nta n'ubundi busenga ntabwo nzasenga nta masengesho yo kwiriza ubusa nuba nteganya ahubwo wenda nzabanza nshaka umwanya wo kwihana nzabanza nshaka umwanya wo kujya kwitunganya na kana kanahemukiye cyangwa nzashaka uburyo mbanza gukemura ibibazo bimwe na bimwe mbere yuko njya mu masengesho aha rero satani ashobora kuba yitambika mu nzira iyo abashaka kujya aho Yesu ari satani abereka impamvu ujya wijya kuri Yesu ntabwo uri umuntu ukwiye gusenga wowe kuko baba babizanyeho wenda ubwo tuziranye ubwo satani ubwira umuntu ntabwo wakwiriye kuza rwose ujya kuri Yesu oya ave hari abantu benshi batinya gukora amasengesho kubera ko hari ibyo bishinja ariko Yesu ari kuvuga ati namwe muri kwishinja bimwe na bimwe mukaba mutagikora amasengesho namwe nimuze ngwino nawe nubwo wumva wigaye ariko ngwino Yesu ari gutinyura umuntu uwo ari we wese atitaye kuri kondisiyo sipirituweli atitaye uko umutima w'umuntu uhagaze ari guhamagara umuntu wese Yesu ari kubonaho impamvu zose zituma abantu batamwegera turacyari kuri wa muntu Yesu ari gutumira ndishobora kuba no kuvuga icyiciro wenda urimo cyangwa ntangana na kivuga ushobora kuba uri umuntu uvuga uti ntabwo numva niteguye gukora inshingano mu murimo w'imana kuko numva hari ibyo ntatunganije bindi ngo bimbohore mbashe gukora ibingibi ariko Yesu ari kuvuga ngo ngwino nubwo utarabitunganya bwose ngwino nubwo utiteguye bwose Yesu akubwira ngo ari kuvuga n'abatiteguye kuza nabo ngo baze ari gutanga invitation ku muntu uwo ari we wese ari gutanga invitation ku munyabyaha uri mu kubikora rwose yenda ubu Yesu akubwira ati ngwino nubwo nubwo uri gukora ibyaha ariko ngwino uhagaritse ngwino nubwo iyo utaranihana ngwino ntabwo Yesu ari kubanza kubwira abantu ngo mubanze mwihane noneho umuze kuza mwihane oya Yesu akubwira ati nubwo utarihana ngwino ari gutanga invitation atitaye uko umuntu ahagaze ari gutanga invitation yakiza umuntu uwo ari we wese wiyumvise aramutse abishatse Yesu ari gutanga invitation ku muntu uwo ari we wese nta mwene data sinzi uko umeranye na Yesu muri uyu mwanya sinzi uko ubanye na Yesu uyu munsi ariko Yesu ari gutanga invitation kuri wowe atitaye ku kuntu uhagaze wikwigaya wikwisuzugura wikwishyira mu gatebo kabi wikwishyira ahantu wumva wabaye waciriweyo
wikwifata nk'umuntu wabaye akahebwe n'akahebwe se kuvuga ngo nawe ngwino kuko Yesu mu guhamagara abantu bose ari guhamagara abumva batunganye n'abumva barabaye n'akahebwe nabo ari mukubwira ngo nabo ntibaze ubundi ni nacyo cyamuzanye we aho yavuze ati ntabwo abazima ntabwo ari bakeneye muganga ahubwo abarwayi mu by'ukuri Yesu yaje gushaka abanyabyaha ngo abakize kubera ko harimo umuntu ushobora nko kubwira ubutumwa bwiza ukumvira utari ko uzaze rwose gusenga dufatanye akakubwira ati reka nkubwire nkurikije ukomeze njye ntabwo najya mu nzu y'Imana abo rero mu by'ukuri nibo Yesu ahubwo ashaka kuko nanone wa wundi umubwiye uri kumutumira akakubwira ati ngwino tujyane gusenga cyangwa se uzaze umbere umushyitsi urira akakubwira ati nkurikije uko ndiho nuko mbaho ntabwo naza mu nzu y'Imana hari ababihorera nk'ubu yakubwira gutyo ukabura mwihoreye oya ntabwo ugomba kumwihorera ahubwo uwo nguwo niwo Yesu ashaka kuko uza aho ari uwo ari we wese ntabwo amwirukana aha ngaha nicyo Yesu yashatse kuvuga uwo ari we wese na wa wundi uri ahantu mu bwigunge ubona ko asa nk'aho yatawe ubona asa nk'aho yaciwe nk'aho yahawe akato nk'aho ibyo byarangiye nk'aho mbese ibintu byose abona byaranze akavuga ati naho bigeze ngewe rwose pe ntabwo nakwiba njya kubeshya imana ati mubwire igendere rwose ngeze ngiye kubeshya imana akumva rwose arabyanze abo rero nibo bakwiye kubwirwa ijambo ko uza aho Yesu ari wese akamwirukana amen kuko niyo cyamuzanye ngo invitasiyo iri gutangwa ni ukuvuga ngo reka mvuge ibintu wenda bisa nk'aho bikomeye uwarwanye uyu munsi akaba yakubise umuntu wenda anamurenganije nawe ngwino Yesu ari kugutumira uwasambanye yaba ari ejo cyangwa se n'ikindi cyashize cyangwa se n'uyu munsi nawe ngwino Yesu aragushaka ngwino kuri Yesu uwibye uwibye nawe ngwino Yesu aragushaka uwabeshye abandi wavuze abandi ababeshyera ibinyoma abasebya abavuga mu magambo abandika kuri social media abaharabika ababeshyera nawe ngwino Yesu aragushaka Yesu aravuga ngo nawe ngwino wagiye kuraguza nawe ngwino Yesu aragushaka ngwino Yesu ari kubwira umuntu wese nuvuga ngo ibyaha bikorwa wowe ufite ukuntu waguye muri iyi minsi yenda abantu bakaba batanabizi ngwino Yesu aragushaka ngwino ukomeze gutyo nyine nta kibazo ngwino wowe umaze igihe udakora amasengesho wabuze umwanya wo gusenga nyamuneka shaka akanya ngwino kuri Yesu utaranayasenga ngwino rwose mbere yuko unasenga sinzi icyaha waguyemo hari abafite ishyari hari ibyaha bikorerwa mu mutima abantu batanabona abafite ishyari abafite inzangano abagambaniye abandi bikaba bitaramenyekanye ngwino kuri Yesu Yesu ntabwo yitaye kuri ibi ngibi wakoze icyo Yesu ashaka ni uko uza ndaza kubabwira impamvu ukwiye kuza hano harimo impamvu nziza yo kuza kuri Yesu tugiye kubibona mu kanya ngo ndacyari kuri invitation ni indi uri gutumirwa ni uwo ari we wese abaguye ni muze abategekora amasengesho ni muze abari mu byaha bashayishije ni muze abateganya gukora ibyaha ejo cyangwa ejo bundi nawe ni muze muze kuri Yesu Yesu ari gushaka ari gutumira umuntu wese ngiye kubabwira impamvu rero ntabwo mvuze ibyaha byose ntabwo nabirangiza ariko urebe nawe icyaha muri iyi minsi uhugiyemo ariko nawe ngwino kuko Yesu ari kuvuga ngo ngwino kuko uza aho ndi uwo ari we wese sinzamwirukana na hato impamvu rero iyi invitasiyo numva imana numvise imana impata kuyibabwira ni uko Yesu arimo kuvuga ngo uwo muntu uwo ari we wese muri mukubwira kuri kwiza Yesu TV niho turimo kubivugira ubu ariko tuvuga ijambo ry'Imana
Yesu amuvuga ngo wowe uwo ari wese nimukubwira naze nahumure ntabwo ndi bumwirukane wikwigaya wikwisuzugura kuba abantu bashobora kuba gusuzugura bavuga ko waguye bavuga ko uri umunyabyaha bavuga ko utari umuntu ukwiye kujya no mu rusengero bavuga ko uri umuntu udakwiye rwose kwiga kuvuga Imana bavuga rwose ko no kuba uri umukozi w'Imana ushatse wabivamo ntiwemerwa ntiwemewe ntibikubereye rwose mu kubeshya abantu ariko nawe ngwino kuri Yesu nubwo batakwemera ariko Yesu aravuga ngo nubwo bimeze gutyo ngwino kuri Yesu ngwino Yesu ari kuvuga ngwino nawe abatemerwa n'abantu nimuze kuri Yesu Yesu arabemera we ntarobanura abasuzugurwa n'abantu muze kuri Yesu ko Yesu we ntabasuzugura abo bantu batashaka kubona no mu maso ngwino muze kuri Yesu Yesu ashaka kureba no mu maso ahubwo kandi abakunda bishimye Yesu ati uza aho ndi uwo ari we wese sinzamusuzugura ntabwo sinzamwirukana na hato impamvu rero iyo invitation impamvu ubutumire bwawe wowe unyumva ukwiye kubaha agaciro ni uko nyiri ugutumira ari gutanga ingingo ikomeye yuko atari bukwirukane na hato mbese ntabwo nzi ngo ntabwo ari bukwirukane gusa ntabwo bukwirukane na gato ruvuga ngo nta no mu nzozi nta biteganya ntatera kukwirukana na gatoya ahubwo arashaka kwakira arashaka kuza impamvu ya invitation impamvu ubutumire ukwiye kubwitabira kandi ukabuha agaciro nuko uri gutumira aha ngaha uyu munsi akaba yiteguye kwakira neza kandi akaba akwishimiye hariya azaba yicaye ku ntebe ari umucamanza uriho mu gihe yakicaye ku ntebe y'imbabazi mu gihe agihendahenda mu gihe bigishoboka ko nawe wacika umugozi wa satani mu gihe ushobora ko wacika ibyaha bikuboshye mu gihe bishoboka ko wakizwa profita sabira amahirwe hejuru uze atarenga icyicaro cy'intebe kuko wicaye ku ntebe y'imbabazi hariho uzamubona yicaye ku ntebe y'imanza ngo ameze nk'intare sinabona intare hafi yanjye ariko bajya babwira bitinyitse ubwo rero bizaba birenze intare kuko nubundi ngo intare y'umuryango ngwino kuri Yesu akicaye ku ntebe y'imbabazi ari guhendahenda uza aho ndi uwo ari we wese mwene data ntabwo nzi uko uhagaze sinzi uwo uri we mu buryo bw'umwuka sinzi uko Imana ikubona uyu munsi ariko Yesu aravuga ngo uko umeze ko ari ko kose ngwino rwose nta kibazo Yesu aravuga ngo nta kibazo nubwo waba ufite amaraso y'ajyota mu ntoki ngwino rwose Yesu aravuga ngo ngwino nawe amaraso y'ajyota mu ntoki ayahanagura ahubwo akuhagira aguhindure umuntu mwiza ngwino niba utanakarabye ngwino niba utanambaye neza ngwino niba abantu bakuzunguriza umutwe batakwiyumvamo ngwino kuri Yesu we arakwiyumvamo ngo uza aho ndi sinzamwirukana nawe iri ni ijambo ryiza iyi ni invitation nziza iyi ni invitation rero tuyubukwe ko muri iyi si ubu ni ubutumire bwiza dukwiye gufatisha amaboko yombi kandi kubitangaza gutya mu izina rya Yesu ntongera mu buryo bwiza ko ukwiye kwitabira ubu butumire bwa Yesu kuko ni ubutumire bwuzuye imbabazi ni ubutumire bwuzuye urukundo ni ubutumire burimo ubushake ni ubutumire buvuye ku mutima wa Yesu ni ubutumire Yesu yagutumiye akuzi mwene data Yesu arakuzi Yesu arakuzi mu izina Yesu arakuzi iwawe Yesu arakuzi aho uryama Yesu arakuzi ibyo ubamo Yesu arakuzi ibyo wirirwamo Yesu arakuzi muri gahunda zawe ariko bivuga ngo uko bimeze kose ngwino sinitaye ku byo ubona kuko bigayitse urimo ariko ngwino kandi nuza sindi bugusubize inyuma sinzi bukwirukane na hato ahubwo n'uruzi wasanga mfite ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima Yesu ati ndi umugwaneza
kandi ndoroheje mu mutima Yesu bivuga ako waje kuri Yesu waje kuri Yesu ubugwaneza ahubwo ahuri ntabwo simenya ko ahuri uri kumwe n'abagwaneza simbihamya abo bantu uri kumwe bakuza gusaba Yesu simenya ko ari abagwaneza kandi ubwo mpanya ko boroheje mu mutima ariko Yesu yavuga ati ngwino sindi bugusubize inyuma kandi ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima ngwino kuri Yesu rwose ngwino kuri Yesu iyi ni invitation nziza mwene data turi kukwinginga mu izina rya Yesu ngo uko umeze ko ariko rwose wikwigaya wikwisuzugura wikwicuraho iteka ntabwo uri uwo kurimbuka rwose mu gihe Yesu akigutumira gutya ntabwo uri uwo kurimbuka uyu mwanya urimo kumvira ijambo ntabwo uri uwo kurimbuka uyu mwanya urimo kumvira ijambo ushobora kuba umukandida w'ijuru ushobora kwakira ijuru muri aka kanya kubwa Yesu ariko waje rwose ariko waje ariko waje kuri Yesu ngwino ngwino Yesu aragushaka kandi Yesu arakwishimiye rwose ariko waje ko guhendahenda uyu munsi waje rwose ko agufitiye inkuru nziza y'agakiza k'Imana impamvu kuza kuri Yesu ari byiza kwitaba invitation ye mu by'ukuri hari no mu buryo busanzwe hari umuntu ugutumira ukishima akavuga ati ngize amahirwe nanjye uriya muntu arantumiye ugatanga ruma nanjye arantumiye wamubonagamo umuntu udasanzwe ukabona ntabwo uri mu kigero cye ukabona abandi baratumirwa noneho honyine ukajya ubirebera nk'aho ngaho ari kugahora wumva nawe aho hantu hatumiwe byakunezeza ndibuka kera tukiri abana twajyaga nyine duca ku ngo z'abantu bakomeye ku bipanga ukuntu ukabona we ndahabaye nk'ibirori abantu batumiwe bakomeye noneho tukarunguka ukarunguka abakomeye modoka yaje ukumva urishimye no kurebayo gusa kandi wenda utatumiwe nungo ari ukumva abatumiwe noneho wagize amahirwe ko kuba nawe watumiwe muri abo bantu akavuga ati n'uyu muntu iyo byose turaturanye reka nawe ni kumuheza noneho yagutumira mana yanjye ukumva umunezero mwinshi cyane ko watumiwe aha hantu nawe wajya guhunguka icyo nshatse kuvuga ni iki Yesu kuba yadutumira mu by'ukuri tubitekerejeho ni ibintu byiza kubera ko ibyo nababwiraga iyo watumirwaga aho hantu uri gutatekereza ko bagutumira iyo wageraga yumvaga umunezero kandi noneho wagira ngo ukishima ukarya neza ukanywa neza ukabona wicaye ahantu heza ukumva urubatwe ukumva birakune uwo munezero ukawubana igihe kinini cyane ibyo ntibyagiye bituwaho noneho rero icyo nshatse kumva ni ukuvuga ngo Yesu uyu nguyu uri gutumira buri wese ni ukuvuga ngo iyo umugezeho ubu ni umunezero utandukanye n'aho hari navugaga uti kubera iki rero kubera ko Yesu afite byose Yesu afite byose wakenera Yesu afite amahoro Yesu afite amahoro kandi mu by'ukuri abantu bakeneye amahoro Yesu afite amahoro Yesu afite ibyo kurya Yesu afite ibyo kwambara Yesu afite byose wakenera kandi ukumva urishimye ikindi kandi iyo uje uhasanga abantu nanone beza nk'uko twajyaga aho hantu tugasanga hariyo abantu bakomeye beza bishimye ukumva ufite umunezero wo kwicara nabo kwa Yesu iyo tugezeyo tuhasanga abantu beza beza kandi bakomeye batwishimiye wumva nawe ugize agaciro ko kubana n'abo bantu icyaba ibintu ukabyumva Yesu yagutumiye ukitaba ubugize amahirwe ubugize amahirwe ko ubusanzwe umuntu ufite byose ubusanzwe umuntu ufite abandi bantu bameze neza nawe ukajya mu mubare wabameze neza wabafite agaciro ukungura kumenya ngwino kwa Yesu yitabiye invitation nk'uko umukozi w'Imana yabivugaga nawe itabiye invitation ya Yesu uze kwa Yesu wirebere ibyiza biri muri Yesu erega hari ibyiza dufite ibihamya bifatika kwa Yesu ibyiza iyo aguhamagaye ukitaba aguhaza umunezero aguhaza imigisha yewe twababwira guteze kwa Yesu hari ibyiza uza uwari wese mugenda kubwira ngo aho handi byabaga ari nk'amahirwe cyangwa se twarutanagiye tukarunguka ariko Yesu uwari wese aramwakira ngwino kwa Yesu urabona nahacu nahawe nanjye kugira ngo tuvaneho inzitizi dushyire imbere yo kugira ngo dusange Yesu imyiteguro yivaneho
Eu vou andar, ndabanza njye kumesa imyenda, ndabanza njye gusezera ku bantu, ndabanza njye gukora iki n'iki. Ibyo ngibyo iyo ugiye mu myiteguro nk'iyo ntabwo ucyitabye ubutumire. Kuko Yesu ashaka ngo uza aho uri. Impamvu bavuga nyine fata kwiruka na hato, nuko azi ko nyine uri buze nyine utaniteguye. Wikwitegura, ngwino kuri Yesu ntabwo tubaza kwitegura. Ahubwo tugezeyo. Eu não sei se você está fazendo isso. Vamos dizer que você está fazendo isso. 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 Você está fazendo nta myitegura gusaba, oya, wikwitegura amasengesho, wikwitegura gukora iki n'iki, ngwino bituma, ngwino ucyumva invitasiyo, ucyumva ubutumire ngwino. Kuko Satani nawe icyo ashaka ni uko akwereka ibindi bigomba kubanza gutunganywa, akubeshya kuko nta n'ubwo byarangira iyo bikweretse ntabwo biba bikirangiye, aba akubujije kujya mu butumire bwa Yesu. Ikindi wenda umuntu yakwibaza, umuntu ashobora kumvira ijambo akavuga ati se bari kumbwira ngo ninze kuri Yesu, imyiteguro iri ni nyereke, aho numvijwe ninze kwa Yesu, ndaza nte, ndabikora gute, ndagenda gute, ni gute naza kwa Yesu, mbigenze nte, bikore gute, mpagurukiraho ni gute, ngo nta myiteguro, nta kubanza kuvuga ngo ndakora inzitizi, nta kubanza kwihana, mbikore nte, mbigenze nte, Yesu ndamujyaho gute. Mu by'ukuri ubutumwa duhabwa buri gihe ni ukubwira abantu kwakira Yesu. Kuza kwa Yesu, kuza kuri Yesu ni ukumwakira mu bugingo bwawe. Kuvuga ngo ndikumva ijambo ry'Imana risaba kuza kuri Yesu, none reka mfate uyu mwanya mbwire Yesu ko ibyo narindimo mbihagaritse, ngiye guhindukira, ngiye kwakira Yesu mu bugingo bwanjye. Ndihanwe ibyambuzaga byose kumwakira no kumwegera, ndabihagaritse. Yesu ndakwakiriye mu bugingo bwanjye, nihana ibyaha byanjye byose, mbabarira, ukatura, ukabwira Yesu, ukihana, ukwegera. Icyo gihe ikintu ukora mugenzi wanjye, iyo umaze kumva ko wakiriye Yesu kandi wumva ko ugomba kwihana ibyaha n'ibyo byose, wegera abakozi b'Imana bakagufashamo. Kwegera umuntu ukijijwe, kwegera umukozi w'Imana akavuga ati ndumva nakijijwe, ndumva nakiriye Yesu, ndumva Yesu yampamagaye, nanjye nkumva ijwi rye, none ndagira ngo rwose mubifashemo, niba ngombwa nature, ariko mu by'ukuri ndumva namaramaje. Nk'uko kuza kwa Yesu, kuko umuntu ashobora kwibaza se ndagiye kwa Yesu, mutume kuvuga ngo ninze, nkore iki? Ni byiza cyane, nyine kurangiza tuvuga umwanzuro. Yego, yego. Kuza kuri Yesu, icya mbere ni uko uba wumvise ubutumire. Yego, yego. Iyo umaze kumva ko Yesu agutumiye, binyuze mu bakozi be nk'uku, cyangwa se n'abakwibwiriye, icyo ukora ni ukuvuga ngo ndakwizeye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Ubwo ni Yesu, ubwira Yesu nyine. Umwami rero Yesu akubereye umwami, urihana, uramupfukamira mbese nk'umwami, ukamusaba imbabazi z'ibyaha byawe byose. Hanyuma kandi ukibuka ko yagupfiriye ku musaraba, ukumva ko ari umukiza wawe kuko yagukijije. Yesu yapfuye ku bwawe, ukavuga uti menye kandi ko umusaraba wundi wapfuye ku bwanjye, ukamena amaraso yawe kugira ngo unkize, none nkwakire nk'umukiza wanjye bwite, nk'umukiza w'ubugingo bwanjye. Ubwo rero Yesu umwizera, mbese iyo Yesu umwizeye, icyo bisobanura ubundi ni ukumwizera nk'umwami n'umukiza wawe, ni ukwihana ibyaha no kwemera umurimo yakoze ku musaraba ko ari wowe yawukoreye. Ibyo birahagije. None ibindi nk'uko bivuga nyine, iyo umaze kubyemera gutyo, ukavuga ko Yesu umusabye imbabazi z'ibyaha byawe, hanyuma kandi ukamwemera nk'umukiza wawe, urumva iki gihe uba wakiriye Yesu mu bugingo bwawe, icyo bisobanura, icyo gihe
ubutangiye inzira y'agakiza. Iyo itangiye rero ngubwo ubukeneye gusoma ijambo ry'Imana, ukeneye kugira abakozi b'Imana, ukeneye gusobanukirwa. Kandi ikindi nanone twabwira abantu, abantu mwabanaga utarakizwa akenshi ntibaba bakeneye inshuti zawe iyo umaze gukizwa. Si kenshi bikomeza gutyo. Icyo gihe amahirwe kandi dufitemo menshi cyane ni uko uhita ubona izindi nshuti nziza z'abakijijwe, wowe batagusaba inzoga, batagusaba itabi, batagusaba gukora ibyaha, ahubwo bagufasha gukura mu by'umwuka. Mu by'ukuri ukwiye no kujya mu itorero nyine ryemera Yesu neza, ukaba umwe mu barigize, ukanabatizwa nyine. Noneho Yesu umwuka akomeza kukwereka ibyo ukora bindi, hamwe n'abakozi b'Imana bakagukuza mu buryo bw'umwuka. Umwuka uvutse uba ukeneye kurerwa, ntabwo wakwirera. Uravutse wakiriye Yesu, urihanye, ubonye ko inzira wari urimo atari zo, urahindukiye. Kwakira Yesu ni uguhindukira. Aho wacagawe ubona ko hari habi, ibyo warimo ubona ko bitari byiza, urabiretse, urihanye, urahindukiye, wakiriye Yesu, uravutse. Icyo ukeneye ni iki? Ni ukurerwa. Urererwa hehe? Urererwa mu itorero. Urererwa mu itorero, itorero rikakurera, rikaguha inama, rikakwigisha ijambo ry'Imana, rikakuyobora, noneho ugakomezanya n'inshuti nshya ziri mu gakiza zikuyobora. Okay, urabona habaye ikibazo cy'amadini menshi yadutse. Reka turagira inama abari bwakire Yesu kubera iri jambo ry'Imana, kujya mu itorero ryemera Imana imwe mu butatu. Ryemera Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera. Abapesi ni batatu bari mu Mana imwe. Ntuzajye ahantu batemera ubutatu. Uzajya ahantu bemera Imana imwe ariko iri mu butatu, kuko niyo Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, niyo Se w'Umwami wacu Yesu Kristo. Iyo niyo Mana nyakuri. Ubwo ni ukuvuga ngo iyo umuntu akijijwe none agomba kujya mu itorero ryemera Imana mu buryo bwa Bibiliya, nk'uko Bibiliya ibitubwira. Ubwo rero twari twinjiye no gusobanura ukuntu mwita meditasiyo. Ariko mu by'ukuri mu ncamake, ucyumvira ijambo utitaye ukuntu wumva mu bugingo bimeze, utitaye ukuntu wumva nawe ubwawe wigaye, za kuri Yesu ntabwo gusubiza inyuma. Yamaze kubivuga hano yirahiye. Uzaza wese, uzaho ndi, uwo ari we wese, sinzamwirukana na hato. Ngwino kuri Yesu rero, umwizera umwami n'umukiza, hanyuma ubona agakiza k'Imana, hanyuma utangire urugendo rujya mu ijuru hamwe na twese. Uzatakaza inshuti wari ufite zimwe na zimwe, ahubwo uzunguka inshuti nyinshi zindi zikijijwe. Kuko ntabwo uzagundira inshuti mwabanaga mu byaha, hari aho bitazamacinga. Aho mwasajyaga inzoga, aho mwasambanaga, aho mwagendaga kwiba, aho ngaho muzabatakaza. Ndetse n'ibihanda bakaza nyine niho mwakomezanya, ariko ntuzabasanga iyo ubasize. Ariko uzunguka umuryango mushya, uzunguka inshuti nshya z'abakijijwe. Hari abantu bagira ubwoba bakavuga ngo ariko ubundi nkizuba koko nzatakaza inshuti zanjye, kuko natwuzuraga twajyaga dusohokana tujya mu kubyina, abantu twajyaga tujyana mu byaha ibi n'ibi, twatumenyeranye dukundanye, dusangira amarega, dukesha, turya boroshete n'amabyeri, twasinze tubyina, twambaye ubusa. Aho kuva mbese ukumva wabuhombye, ntabwo uzabuhombye kuko uzabona inshuti zindi zabungutse, izunguka inshuti nyinshi zikijijwe zitajya muri ibyo byaha, ahubwo zikubereye inshuti nyakuri hatarimo uburyarya. Ubwo nta gihe uvuga ngo uzabuhombye inshuti, ahubwo uzunguka inshuti nyakuri kandi nyinshi. Kuko mu bakijijwe Yesu afite abantu, Yesu afite abamwemera, Yesu afite abanyabwenge bamwemera. Niba uri umunyabwenge humura, ntuzajya mu baswa, humura byanze bikunze. Yesu afite abagabo beza uzabasangayo, Yesu afite abadamu beza bamwubaha, Yesu afite urubyiruko rwiza rumwubaha, Yesu afite abanyamafaranga b'abacuruzi bamwubaha, Yesu afite abategetsi bategeka n'ibihugu bamwubaha.
yese afite abantu bakomeye b'abayobozi mu mishinga itandukanye bamwubaha yese afite abantu benshi yese afite ingeri zose yese afite abantu benshi uzunguka inshuti nyinshi kandi zikomeye kandi zikubereye inshuti nyakuri nta buryarya ntabwo ntumvuye muzahomba aho mwari kumwe rwose waba uzunguka inshuti zindi kandi zigufasha kujya mu rugendo rujya mu ijuru zigufasha kugenda urugendo rwiza mujya mu ijuru ngwino kuri Yesu nta gihombo kirimo ngwino kuri Yesu hari ibyiza itabire ubutumire bwa Yesu ni bwiza ntabwo uzicuza itabire ubutumire bwa Yesu ubona agakiza k'Imana itumire ubutumire bwa Yesu ubona amahoro mu mutima itabire ubutumire bwa Yesu wumva utuje wumva unezerewe uvuguwe neza ntabwo uzi kuri wicaye uri mu bibazo inzoga zakwishe umutwe wakuriye itabi ryakumaze urumogi rwakwishe ngwino kuri Yesu ataba umumogi ngwino kuri Yesu ataba amayoga akwica ubwonko ngwino kuri Yesu ataba imyotsi itabi ijya mu bwonko bwawe kwangiza ngwino kuri Yesu ataba ibirwara ngwino cika n'ibyo birwara byose ngwino kuri Yesu ahantu hari sefu hanyuma kandi ibyiza byo kuza kuri Yesu kuzigira no mu ijuru nyine kuko Yesu niwe nzira no kuri ubugingo kandi ntawe ujya kwa data atamujyana reka dusenga Imana Mana turagushimira ku ijambo ryiza utubwiye turagushimira ubutumire bwawe Yesu ni ubutumire bwiza Yesu uri mwiza utumira buri wese utarobanuye ku butoni kandi ukugezeho wese uramwakira uko yaba ari kose dusengere abazumviye ijambo kandi mwami tujya ngo uriherekeshe imbaraga zawe hazagire benshi bitabire ubutumire bwawe bakuzeho bahindukire bave mu byo bari barimo bagana inzira y'agakiza ibyo urabishoboye Imana niwe murimo wawe nicyo cyakuzanye muri iyi si Yesu wemera gupfa urupfu rubi rwo ku musaraba urupfu rw'ubuvume urupfu ruteye agahinda gakabije uremera urarupfa Yesu kugira ngo wirehezeho buri wese kugira ngo ubashe gutumira buri wese nuko mwami uzi icyo wakoze ku musaraba turasabye rero kugira ngo abantu benshi baguhindukirire abantu benshi bave mu byaha abantu bihane abantu bakwakire bitabi gutumire bwawe babe ubuzima bwiza ubuzima bwo kuba mu gakiza n'ubuzima bwiza aho baganira nawe aho bagusaba ukabaha Yesu kuba muri wowe ni byiza kwitabi gutumire bwawe ni byiza abari muri wowe baranezerwa guwe neza kubera gutanga amahoro urakoze rero ngabafasha abazumva mwami benshi bazitabira ubutumire bwawe bakuzeho kandi icyubahiro kizaba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen amen.